Uno neo ibyama mara ni bibiri. Ari Michael Jackson wiyongiye muri America. Ari na Michael Jackson wina mu Rwanda Lucky Fire. Muragira none mbagira ngo mwirebere. Hari abantu bajya vuga yiyita umwami wa pop ate. Ano kwishuro tugiye kurebera hamwe. Impamvu ni iyi. You know I'm being kubereka no ubu ndaje mbereke nuwa kabiri none umwe mwihitiremo muhamagare kuri ya nimero nyine mumbwire muti Savi Michael Jackson wa mbere utwika turamubonye no wuhe You know what I mean? Nuwa mbere mbibutsa none reka turebe nundi wa kabiri murahita mumbwira muraza kwemera ariko se yagiye ni ikibazo eh uramubona aramanuka mpaka chin muraza kwemera just trying someone new uambere ni mwamubonye uyu sundi uyu nabwa rundi hey today uyu sundi ire kure someone new hey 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 hano mu gihe uri wenyine nitukina nk'ibisambo turi mu gikorwa na bintu by'amagambo ntabwo tubyina nk'ibisambo turi mu gikorwa na bintu by'amagambo pana kenshi twese twisanga twabigiyemo tukabifata nk'aho twe twabikuriyemo dance well byina neza cyane uze tubyine pakunyuzwe nyagasa buraza kwemera sakwe nyirabakangaza mutahe imbeho kuru gisigurwa rugi irekure dance music feel music nicyo gihe bifatirane mwemeye wanyane mu mubonye Lucky Fire dusaba imana manweri umwami wa pop